The Choice Live nitwa Moses Iradukunda mbahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi ari nako mbabwira ko muzareba Natasha series vuba cyane niyo mpamvu tugiye kuganira na Willy ndetse na Natasha umwe ni musaza wundi ubwo ndi ni mushiki wundi siko bimeze bivuze neza niko bimeze gikora ubwo ni cyane gishobora kuba ari gike ariko ndumva ari byo ngo ari inkuru ya Yona ngo habayeho kumirana abatayisobanukiwe baravuga ngo ntawamenye niba ari ifi yamize Yona cyangwa ari Yona wamize ifi ngo habayeho kumirana amakuru biri meza cyane imyaka mushoje tushoje dutya nk'uko bisanzwe tushoje turwana na covid-19 icyorezo cyaduteye kiraza kikoma mu nkokora ibikorwa byacu ariko ntitwacika intege turacyariho nyine turahumeka yego kurwaza harya ubu ikigeragezo cy'ubuzima cyasohotse ryari haciye imyaka ingana haciye imyaka 14 ni uri umusitari haba harahiye koko Natasha wari umufana cyane ni nayo agace wabonye ukavuga uti ariko biri noneho hano yakiniye kabisa mu kigeragezo cy'ubuzima ahubwo se niyo atakinye rwose yakinye oya nese nari umwana ntabwo nari kujya kubitindaho ibyo bintu ntabwo bashaka kubyanarira ikintu cyantunguye ni ukuntu n'ubu ngubu nubwo nkina filime ntabwo mba numva uburyo umuntu agenda bakamufunga akambara ibibazo ari gukina filime ariko uzi ko ari ntadusobanurira ukuntu yaje bakwambitse iroze rero naryambaye bamanura 19:30 nese ubwo nibatinyaga ko ushobora kuza kwigumirayo kubera ko uba waranyuze mu buyobozi iyo urimo gushaka iyo location ukandika n'iki byose ujya muri mood nyine yo gukina ariko nyine biba biteye ubwoba uhita uvuga uti kumbe bya bintu bimeze bityo ubwo se uhageze ukabona izindi mfungwa nyine ukuntu bari ku murongo n'ukuntu bari kukureba kuko ibyo ari byo byose baritegerezaga bakareba ibintu murimo wowe uhageze wumvaga umeze urebye nta hantu twahuriraga n'abandi bafungwa batarimo gukina mu by'ukuri ntabwo twabaga turi hafi yaho kuko baba bari muri za activite zabo zitandukanye so n'abarinzi babari iruhande ntabwo baba babemerera kugira ngo baze kwegera kureba aho mukinira cyangwa iki ku buryo wagira ubwoba ukavuga uti se ngubu banyitiranyije nabo agendera bwo ariko nyine kubera ko twabaga turi muri mudi yo gukina ntabwo umuntu yagiraga sinajyayo iyo filime abandi umwanditsi nanyihanganire bakinisha undi nawe utinya ishyamba buriya atinya icyo bari buriyo ubwo se watinyira iki ababwirira wa muntu ushaka komenti wababwira ngo wakwemera gukina reka wambaye roza wowe wiyemeje kwambara iroze gukina filime nicyo kimwe n'indi myuga iyo ari yo yose kwambara iroze ntabwo ari bikomeye cyane kurusha bariya bakoresha izo bita mu cyongereza martial arts hari n'abava kuri set bajya kwa muganga bari bakina barwana bamukubise so izo ni za accident zibera kuri set ntabwo kwambara iroza rero ari ibintu byari ariko nyine wenda ubwo turaza no kuvuga kuri Natasha series ukuntu ikinnye n'ibindi byinshi abantu bayimenyaho abanyarwanda bafite imyumvire ko ubuzima ushobora gukinamo ushobora no kugukurikirana ukavuga uti abantu niba bakinnye baryamye umuntu yirebye akahita bati ariko aba bantu ubundi nyine imyumvire yo muri filime guhuza imyumvire iri muri filime n'ubuzima busanzwe we nta hantu wenda wageze waba ukurikije ibyo bakinnye nka Ngenzi iyo muhuye n'umuntu mwiza mwaranakinanye ariko abantu nyine baramutinya umuntu ahita bati atoye umuntu akina karagiteri itandukanye nyine ikomeye niko navuga wowe ubyakira gute ubuzima bwo muri filime n'ubuzima busanzwe uburyo mbyakira ni uko ari umwuga so ubuzima bwo muri filime ni umwuga uba warahisemo gukora ubuzima busanzwe ni ubuzima busanzwe ubamo
ntabwo ibyo bintu ari ibintu bibiri bivangwa. Wirindahiro agomba gutandukana na Paul Nduwimana wo mu kigeragezo cy'ubuzima. Niyo mpamvu bakubwira bati concentrate ngo ujye muri character. Iriya character ni uriya muntu wo muri filime wanditse mu gitabo cyitwa script, atandukanye na Wirindahiro. Hari abantu bamaze iminsi bambaza ngira ngo bazareba filime seri yacu ya Natasha series, bazagenda basobanukirwa, ariko baba bambaza bati ukundana gute na mushiki wawe muri filime. kandi niko bimeze diri ubu ngubu nyine rero kuzajya Natasha uzajya ariko hari uburyo birangira. Ntabwo twabijya muri detail kuko ukuri kwabyo cyane cyane kuri uko amantuza ama episode agenda akurikirana, uko story igenda imera. Ariko iyo ubonye agasene kamwe kenshi kubera ya mindset wari urimo kuvuga, ya myumvire tutarakira, tutari embracinga uyu muco wa sinema iwacu cyane. Hari scene bareba bagahita bayijudginga ku kanya direct. Simvuze ko nyinye dukina turyama cyangwa se ariko hari uburyo uwo muntu ari we jewe n'uwo muntu ari we Natasha, donc bagira connection. Ariko Natasha n'uwo zitwa Natasha, wewe yitwa Natasha kuko filime yitwa Natasha series. Rero numva mu by'ukuri ni ikintu dukwiriye kumenyera yuko umuco wa sinema cyangwa se sinema n'ubuhanzi bwihariye. Niyo mpamvu mu gifaransa bayita 7e art. Urumva n'ubuhanzi bwihariye bigusaba kutajudginga scene nkazinga. Indirimbo imara iminota 3 gusa cyangwa 4 ku buryo uhita usobanukirwa ubutumwa bwose, ariko filime, feature film irangiza iminota 90. Ntabwo ushobora kumenya the key message cyangwa se ubutumwa nyirizina bukubiye muri iyo filime utayishoje. Ntabwo ushobora kubumenyera kuri scene ya mbere urebye cyangwa se kuri episode ya mbere ya Natasha series. Bigusaba kugira ngo ukurikire, ni nko gusoma igitabo. Ntabwo wajudginga igitabo ukimara gusoma ya short synopsis ya nkuru mu ncamake ibiri kuri cover. Sibyo, niyo mpamvu bavuga ngo don't judge a book by its cover. Cyangwa se ngo ugiye ku rupapuro rwa mbere ukimara gutuna page ya mbere uhita uvuga ngo iki gitabo kiravuga ibi ngibi byose. No, kuri buri page haba hari key message yayo kandi igushyira kuri page ya kabiri. Ni kimwe n'amascene yakinwa muri film cyangwa se ama episode akorwa muri series. Episode ya mbere ujya kuyisoza irimo irakwambutsa kujyana kuri episode ya kabiri. Aho nibwo ugenda rero usobanukirwa inkuru muri filime. Naho ntabwo wareba episode ya mbere ngo uhite ujudginga ngo Natasha series imeze gutya, ntabwo bibaho. Ngo ubuzima bwa filime butandukanye n'ubuzima busanzwe. Gukinana na musaza wawe by'umwihariko anatereta nibanga narivumbuye rata ntago yabigoye. Ubundi abantu bavukana mu buzima busanzwe habamo n'ikintu cyo kuvuga ati niyo bavukana hari ibintu bimwe batakorana, cyane cyane yanakubikubwira bati gukorana business n'umuvandimwe. Yo ayifunga hakiri kare. Noneho sina business gusa no kuri set biba bimeze bitubwo. Gikuba ko ntafite iyo myumvire biba ari ibisanzwe, wenda cyakora biba bigoranyemo. Ntabwo ari kimwe no gukina n'undi muntu utari umuvandimwe wawe, ariko ntabwo biba bigoye. Byabwo bishobora no koroha kurusha kuko wahora n'umuntu udasanzwe uzi mugahora kuri set mugakina. Ushobora korera gukina n'umuntu musanzwe muziranye kandi mumenyeranye hafi. Njye ntabwo byangoye cyane. Ubwo se nk'iyo ukoze agakosa kuri seti kuza kukagukosora ntibishobora kurenga kuri seti nyine bikaza kugera no mu rugo ugasanga abantu batahanye umuntu yarakaye, kuko niko gukorana business n'umuntu muvukana abantu benshi babona ko ari ikibazo. Bigenda bite nyine wowe na Natasha umwuka uhora ari mwiza cyangwa hari igihe nyine hazamo akantu ko kurakara ukavuga uti ariko ni business nashaka raka? No, first of all hari uburyo nsanzwe numvikana na Natasha. Sibyo, hari uburyo dusanzwe twumvikana. Icyo ajya gukora angisha inama. Ubundi akenshi ikintu gikunze gutera accrochage
muri business cyangwa se wenda mu bantu muri kumwe ushobora kuba mufite ibyo muhuriyeho ni miscommunication, ni ukutavugana, ni ukutaganira. Ariko iyo muganira mukagishana inama, mukagirana inama, buriya biragoye cyane kugira ngo mugire icyo mwasitaranaho. Niyo kabaho uhita ubibona ko ari akantu gatoya, kuko usanzwe umuzi mu by'ukuri, usanzwe uzi yuko ari umuntu mukominika, muganira, kugisha inama. So niba atakugishije inama uyu munsi, wenda kamusobye, kamucitse, ntabwo ari kamere, ntabwo ari bya buri munsi. So rero kuri jye na Natasha biroroshye cyane, nta nubwo ari we wenyine tuba turi kumwe ku set, hari n'abandi bo muri famille, hari na murumuna wacu witwa Christophe. Tuba turi kumwe we, ariko aba ari mu batekinisiye kuko ni umuntu uri passionate cyane n'ikintu kijyanye na Indahiro Empire. Urumva rero Indahiro Empire nibyo abantu baravuga bati ntago nakorana business n'umuntu tuvukana. Hari aho bigera akazanamo ibintu nyine by'umuryango, cyangwa se agatanga impamvu abantu bakabitinya tu, birahari pe, muraho bati ntago bishoboka. Bibaho. Nicyo kimwe nuko hari undi muntu wo hanze mushobora gukorana nawe ntakubere inyangamugayo, sibyo, ntakubere umuntu mwiza, mukaba mwagira ibyo mushwanira. So yewe mbifata nkaho yes ni business twumvikanyeho na Natasha, ariko mu by'ukuri n'undi muntu ibyaba hagati yanjye na Natasha no ku wundi muntu byaba, ndavuga mu buryo buri negative, ariko byewe kuri jyewe mbara ko byambera byiza cyane nkoranye n'umuvandimwe, byambera byiza cyane gukorana n'umuvandimwe, cyane ko mwirinda kubeshyana, mwirinda mugomba gukominika, mugomba kuganira, mugomba kugishana inama, mugomba kugirana inama. Ariko undi muntu wahandi we abari aho ngaho for business, hari n'igihe atakugira inama, ariko ndiko ari umuvandimwe wawe akavuga ati ibi ni business y'umuryango, reka mbwire wiri aho bitagenze neza, kambwire Natasha aho mbona bitagenda, kuko at the end of the day ni business. Exact. Abantu batinyira ubusa byo, abantu bagerageze babigana, nubwo kubigana ari urugendo rukomeye. Undi abavandimwe benshi wapi ntiyanagusigaho ngo murebere, kubwira ati wapi turakinga, buriya muvandimwe tukwakirire mu rugo. Kuki mwayise Natasha se? Nuko abantu byaturutse kugira icyo gitekerezo cyize, nuko ubu nawe irabyemera ko byari byose ishobora kuba atari iki imyaka 14. Njyewe nabanje kubitekereza ko nshobora kwita gutyo, kuko n'ubundi ninjye main actress, kandi mbona nijye ugiye gukina iyo story. Rero ni ukuvuga ngo njye narabitekereje ko bishoboka, ariko numva director aravuze atari ko sitise Natasha ntibyavamo, numva DOP nawe atari ko nyamara tuyite Natasha bino bintu byakora, ndavuga se igitekerezo cy'abantu bagera muri 3, why not? Biremejwe ibyo bintu, ahubwo mpita numva ni sawa, ariko ni inyamibwa sawa, kandi ngenda nabyumva ni subundi ko wiri yafashe imyaka 14 ko abantu bose bamuzi. Urumva hakeneye no kuzamuka n'izindi talent. Ni sawa cyane kwita izina rya filime ukaryitirira umuntu, nta ngaruka zitari nziza bishobora kuzana iterambere ryayo. Simbitekereza ko hari icyo byakwica, ntacyo. Nicyo kimwe n'izindi titiri izo zose. Ugereranije nk'uko mwakinaga ikigeragezo cy'ubuzima kidashingiye ku muntu umwe, ukagereranya na Natasha series, nyine wabisobanura gute? Natasha series yaramaze kubigusobanurira. Niwe mukinnyi w'imena wibanze muri iyi filime, niwe ubutumwa buzingiye. So kuyita Natasha ni inkuru y'ubuzima bwe arimo kuvuga, apana ubuzima bwa Natasha uyu nguyu wicaye ngaha. Natasha uri yawo muri filime, so ni inkuru y'ubuzima bw'uriya Natasha agiye kuvuga. Biroroshye rero kumwita Natasha, abantu bagahita babyumva. Ikibazo nuko wayita Natasha series kandi ari wiru ugiye kuvuga histoire aho ngaho muri yo. Ariko yise Natasha series kandi ari Natasha ugiye kuvuga ubwo buzima bw'uriya Natasha,
biroroshye cyane guhita byumvikana vuba, so ntacyo byakwa affecting. hanyuma se ubu Natasha mumaze gukinana kandi wowe uri umukinnyi mukuru no muri federasiyo uri umuyobozi, karagiteri ubona nyine ukavuga uti mushiki wanjye yamugora, ni nk'uko yaba yakinnye personality yuzuye ukavuga utagerageza akabyihingamo ariko uriya yanayishobora ariko yaba yamugora. Wenda ntabwo igihe twamaranye ku set bitandukanye n'igihe tumaranye mu buzima busanzwe, so unjyanye muri casting reka bitekerezeho anyway. Natasha ntabwo ari umuntu w'ingare, ingare sinzi kubyumva kina tukanagira ati shibura abantu, ni umuntu unavuga atuje, ibyo ngibyo wenda sinakurusha no kubimenya urabizi. Ntabwo nzi niba ari romantisme urimo kuvuga, me ni umuntu uvuga atuje kandi uvuga make utekereje, witonze, bitakorohera cyane kugira ngo umenye icyo arimo gutekereza, so bene uwo muntu role ushobora kuba wamukinisha ni role imeze gute, nk'umu detective mu rugero, character ye ubona ari character y'umuntu w'umusirikare cyangwa se umupolisi maneko se burya baho simbizi, ariko ni muri hafi aho ngaho, ariko bitavuze yuko nyine ni umukobwa tuva niba hari filime biri mu role yo kuba afite boyfriend, nabyo arabishoboye kuba yabikina, akaba afite mu ko actor ukina nka boyfriend we, nawe nabyo yabishobora aho ngaho. Rero ni hafi aho neza byaguyemo. icyo ntashobora ni ugukina ndi nk'umupfumu cyangwa ndi umurozi. byose ko ari ibyo hakurya iriya muri abavandimwe tutavuze, cyakora cyo barabikina ibyacu ni ryangombe ry'ababinga ba Nyundo. Erega maze kurya twa bonane tutari duke. hari ibintu bajya bakina basuzuguza ibintu gutya bavuga ibigambo, biriya bintu biba bigoye. Hari ubuzima wigeze ukina muri filime wagera no hanze ukabona umuntu yabifashe nk'aho ari byo? Cyane cyane muri ntuze mu kigeragezo cy'ubuzima, cyane cyane mu kigeragezo cy'ubuzima. Icyo gihe byari bigishoboka yuko tujya premieringa amafilime yacu mu masare ya sinema, ariko cyananyuze kuri televiziyo y'igihugu, so aba feedback nabonye zari zikomeye cyane. Rimwe na rimwe abagabo bambwira ngo kuki undiriza umugore, wa mugabo wundiriza umugore buri munsi, umugore wanjye aragukunda, ukibaza umugabo mugenzi wanjye urimo kubwira iryo jambo, ariko nyine kwari gukunda uriya muntu wo muri filime nyine n'ibyo akina. So hari ubuhamya, bumwe mu buhamya nagiye mbona, hari umupasiteri wari umuyobozi w'inkuru nziza hariya mu mujyi, yaramugaye arambwira ati uzi ko ibi bintu urimo gukina ari ubuzima bwanjye, ati wagira ngo ibyo uyu muntu yanditse twari turi kumwe. Ntabwo namubajije detaye ngo byagenze gute kuri wowe, ariko nabonye abantu bageze kuri bangahe bambwira bati wagira ngo neza yari jyewe urimo gukina. Urumva ukuntu urumva imbaraga ikigezo cy'ubuzima cyari gifite mu mitima y'abantu nuko bacyakiriye. Rero byarabaye, ariko nyine gerageza kwamuganiriza, wihangane niba byarakubayeho, nge ntabwo byambayeho nibyo nakinnye, so wihangane, niko ubuzima bumeze, niko butujyana nyine. Ariko nyuma yaho nyine, nyuma y'umwijima umucyo uratamurura. Hari abantu se bafashe nk'ibintu wakinaga na Aline Gahongayire nk'aho ari byo?
bamwe bazaga bavuga bati twari tuzi ko muba muri Australia, abandi atari ku wundi we ntabwo muri couple si umugore n'umugabo, donc bazi ko jye na Gahongayire turi umugore n'umugabo. So hari abantu bagiye bakagira ngo mwabyaye na Samuel. Cyane bazi ko na Samuel ari agakobwa kacu rwose. nabonaga ari sawa. Ziwumva Natasha Diz ako byo mwinjiraga muri character umuntu akavuga ati nabe hari ukuntu nk'abakinnyi nyine bakina akantu kavuga uti nyine Brad Pitt na Angelina Jolie binjiyemo kabisa. Buriya Aline Gahongayire azi gukina, azi gukina kandi director yari yabanje aranadutoza, nibwo bwa mbere twari tugiye gukinana, aradutoza twubaka icyo bita chemistry, turamenyerana, biza kurangira rwose dukinnye neza cyane ku buryo natwe tutatekerezaga, kuko nibwo bwa mbere twari tugiye imbere ya kamera. Aline azi gukina, umukinnyi mwiza buri muntu yakwifuza gukinana nawe. Yeze kubona navuga ko ashaka kubigaruka, muramubwira uti garuka vuba vuba. N'ubu ngubu reka bimubwire, shushu mama Samuel garuka vuba, araza vuba. Izi muri Natasha aje akopoza Natasha hayitaje. Hari abantu se bigeze bafata ibyo mukina muri filime cyane cyane mu kigeragezo cy'ubuzima bakabizana mu buzima busanzwe, ubwo cyane kuri scene yawe na Aline Gahongayire bakavuga bati bari abantu barakundana babyaye n'umwana witwa Samuel? Yego cyane rwose, bakaba bareba ahubwo bakabona turi couple, ngiye na Aline Gahongayire na Samuel ari agakobwa kacu, urumva. Abandi bati ariko se i Kigali mwaje muri vacances, twari tuzi ko mutuye Sydney muri Australia, urumva. Ariko mu kigeragezo cya kabiri twari dutuye muri Australia. Mu bantu ubwo ngubwo abantu bavuga bati Gahongayire tayari we na Ndahiro babonaga ari aka couple karyoshye cyane rwose. Kandi byari no kubasunikira no kuyikora. Gukora iki? Gukora iki? ahubwo njye namubaza nti ntawe byiciye muri mwebwe. Ntabwo ugeze ujya gutereta bakagukatira kubera bazi yuko ndi mariye na Aline Gahongayire cyane. Guys barankatira ati wowe uri mariye bana nk'ubu uraza gutereta mu biki kandi uri mariye? umwana mwiza. Wakinaga wambaye n'impeta si? Nakinaga nambaye impeta, nari umupapa w'urugo uri mariye. Rimwe nza kureba umuntu ndamubembuka ndavuga nti uyu nguyu rwose niwe tuzabana, nkamvise twicaye muri restaurant ambwira ati ariko genzi kuri Mariya karabaye ngiye sinarongoye nde ni Mariya nati yari Gahongayire twe turabizi neza. So bari bazi mu buzima busanzwe nyine turi couple, ariko nicyo kiba kikwereka yuko nyine akazi wagakoze neza kakagera ku mitima y'abantu. Bivuga ko umukinnyi ibintu akina bishobora kumukurikirana nyuma yo gukina. Bisanzwe bibaho mugakina ibintu, hanyuma nyuma yaho mukaza kuba mwagira uburyo muhuza mugahita mukomerezaho nka mama Shekina wanjye ubu ngubu, mama w'umukobwa wanjye twahuriye muri filime kandi twarakinanye, komerezaho. Ndamusuhuje cyane, ari mu Bubiligi. Wakina n'umuhungu nyine mukundana urukundo mugahita munajya no muri filime, wagira ibyago mugakina nk'agasene ko kudakundana. Ubundi nawajya ibyo bintu byose njye ndumva byoroshye kubikina muri umuntu mukundana, sura umutari sawa ahubwo njye ndumva ari sawa. Wowe se ahubwo ntiwabishobora? Byagora, njye nzi ko hari abantu benshi byakomerera bitewe n'uburyo nyine iyo biza kuba nyuma byari koroha nyine mwarakundanye mbere hanyuma mugakinana n'icyo gihe byaroroshye kuko hari umwanya
twafashe wo kwitoza dufite n'umudirector mwiza cyane ndamusuhuje cyane Pastor Patrick Kamanzi ni nawe nyiririya filime we n'umutesi wa Shema. Rero twafashe umwanya munini uhagije wo gukora rehearsals bituma tumenyerana na Aline Gahongayire. Nari nsanzwe ndi umufana we mu by'ukuri cyane. Hari indirimbo nakundaga tutarakinana yaririmbaga muri Azaf muri Zion Temple. So hari indirimbo interpretaga yitwa Shilo ya group imwe yo muri Congo Kinshasa, akainterpreta neza cyane nk'uwo mukobwa uyiririmba. Twaramukundaga rero cyane twese muri Zion Temple. Rero tuza guhura aje muri casting, aje muri auditions z'ikigeragezo. Mubonye ndikanga uyu si wa mukobwa uririmba neza Shilo turazamukana hari kuri la bonne adresse hejuru muri 4e etage. Ageze sanga huzuye abantu benshi cyane baravuga bati bari abantu babiri mu bareke binjire hari. Okay, turaza. Director akitureba gutya aravuga ati ariko mukinana akantu turebe. Mukinana akantu ntangira kumva tuneza kandi koko ibyifuzo byanjye cyangwa se ibyishimo byanjye byaje kubyara ukuri. Nyuma y'ibyumweru 2 batwandikiye message baravuga ati nimwe mwatoranyijwe kuba umwe azakina ari Nduwimana. Burya ntabwo mwari mubizi yuko Papa Samuel yitwa Nduwimana. Paul Nduwimana hanyuma na Media Nduwimana ari we Mama Samuel. So nimwe twahisemo uzakina muri couple umugabo n'umugore. Ntabwo ushaka kumva ukuntu navuze nti ni cyamamare nazamuye amaboko nshima Imana ndavuga nti kinana ni cyamamare nk'ari ni Gahongayire se wabikura he kandi nshaka icyamamare yabyinze shaka bimwe nakubwiraga byo musaza na mushiti muri business urumva ntiyemera kandi imyaka 14 nta muhanuzi wabo kirazira. Jewe ndamuharezo ndabyumva ibyo avuga rwose. Nta muhanuzi wabo none se mbigirira. Nese Aline Gahongayire muravukana? Tuvukana sibye ko nawe sibye ko batavukana utwika ngaho mudutabare ko kabyara biyagajya kwe. Niko iyi ni indi season ya Natasha series urimo kuza rakyaga uretse tubaze tunyuze ya mbere. Natasha series season 2 bagushakira umuntu cyangwa ese kumugani ko Gahongayire yavuze ko ashaka kugaruka akanamubwira ngo garuke ntamugaruye muri Natasha. Mama Samora babyumvise iby'umunyamakuru abajije ntabwo ndi kukubwira izina rye ariko hari ibintu avuze bitekerezeho sibyo ubutumwa nabutanze akaza shamana we nkagira gutya nkumva nkabona arayirebye interview nkabona arampamagaye ati byanye Gahongayire n'uyu mu papa twicaranye ni wabivamo nta interview tujya dukora ngo irangire atavuze Aline Gahongayire atanamubwiye gutya nanjye ajya mvuga ikibazo ari hese Masabra kibazo ari hehe noneho azi bahurire kwa kundi nyine bizagenda n'ubundi mukundana nkuko yigeze kudusamporinga na Natasha mushiki wawe Gahongayire azari uwa gatatu kandi akwegukana uza gafaransa wamubwiraga nakongereza mu kigenze cyose. Uzi ko umudirector mwiza iyo mpano wari uyizimo imitoma myiza ya mbere numvise mu cyongereza. My boss yakubonye, my boss producer yakubonye araguhuza na script writer nurangiza umuhiyo sene kabisa ubundi twikomereze twimanukire. Mwakongera umukobwa kagafaransa avec plaisir. Arakubwira ngo niba yarabaye iki iriya filime naragiye hariya nakaye yagiye yitaba telefone akaye gafaransa nyinshi chérie kuva nabona akazi muri Pinid nza nirukanka kuri moto ngira ngo murabyibuka nkashaka kwinjira mu gipangu ntanishyuye umumotari
urabyibuka mu kigeragezo cya mbere nirukanka ninjiraga n'iza sheri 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 abantu bose rero kenshi twarahuraga bakaba sheri sheri kubera za sheri zari nyinshi cyane. Ninjiragamo sawa cyane. Uno muri Natasha Filime nziza cyane. ni sawa. Hari akantu uzi ujya wibuka ko wakinnye mu kigeragezo cy'ubuzima kagukozeho cyane? Akantu kankozeho ni ahantu umugore wanjye yari yarampemukiye, mama Samura yari yarampemukiye, maze kujya mu bibazo aranta, baranamfunga nambaye iroza cya gihe. So sene yankozeho cyane ni ahantu uriya mwana bambeshyiraga ko namufashe ku ngufu, yitwaga uriya mwana yakinye yitwa nde mu buzima busanzwe yitwa Sandrine Gamani, n'umumama ubu ngubu wa umumama ufite abana bangahe, uriya mwana yitwa gute siya character uko nyibagiwe. So uriya mwana yaraje aza kunsanga muri gereza hano ari imfungiye, arambwira ati ukuri kose nakumenya kandi humura ngiye kubikurikirana. Umwana w'imyaka 10 n'ingahe bari bambekeye ko namufashe ku ngufu, uriya Ngenzi na mushiki we nyine bambekeye ko namufashe ku ngufu narangiza nkanamwica. Bo baplotinze kumwohereza i Nairobi muri Kenya ngo ajye kwiga kugira ngo byitwe ko namufashe ku ngufu narangiza nkanamwica. Ariko ageze ahubwo asanga yibagiwe passport, ariko bari banamwohereje atabishaka. Ava Nyabugogo bisi yari yanagiye, bamukuriramo mu nzira, aragaruka asanga nyirarume ari we Ngenzi na nyina barimo barakora umugambi noneho ukuntu bazanyaka amafaranga kugira ngo badashyira ibyo bintu hanze. Arababona bafite n'amafoto, amafoto donc bagomba gukoresha kwa kundi bakuzanaho chantage bakakubwira ngo wabibonye, yari photoshop bakoze. Natasha series ubwo ni sezo zingahe zizatambuka hehe ryari? sezo zigiye gucaho hagiye gucaho season 1 nirangira hazaba season 2. Ntabwo nakubwira amasezo tuzakina, ashobora no kubijana. Ubu bigiye gutangira gutambuka hehe ryari? Ku Isibo kwa mbere kuri 21 z'ukwezi kwa 12 saa 3 kwa mbere, ku gatatu saa 3 zikongera zigacaho ku gatandatu saa 7 z'amanywa. Saa 3 z'ijoro, ariko ubwo kwa mbere ni saa 3 z'ijoro no kwa gatatu. Kwa mbere saa 3 z'ijoro, kwa gatatu saa 3 z'ijoro, kare ebyiri zigacaho kwa gatandatu saa 7. Filime itaporodinze ahantu na hamwe ubundi tukayenjoyinga. Ubundi ishobora kuba ari ikintu cyatumaga nk'ikigeragezo cy'ubuzima gikundwa. YouTube ishobora kuba ikisoko. Uvuze ikintu cyiza cyane. Isibo TV ni entertainment TV. Ni televiziyo izwi y'imyidagaduro kandi imaze kurebwa cyane, ikurikirwa cyane. So ntekereza yuko abantu bazaryoherwa cyane kureba Natasha series. Twahisemo amasaha meza cyane, urumva twahisemo amasaha meza cyane, abantu bari mu rugo batuje saa 3 z'ijoro, guhera ku wa mbere ejo bundi, ku wa gatatu nuko Natasha yarabivuze saa 3 z'ijoro, ku wa gatandatu tukongera tukagisubizamo. Ibi mbivugiye iki? Mbivugiye ko umuntu ushobora kugira gushaka kwamamaza muri Natasha series irimo kunyura ku Isibo TV, ntabwo azaba disappointed, ntabwo azicuza. Ibintu bivuze imiryango irakinguye kuza kwamamaza ku Isibo TV mu gihe Natasha series irimo kunyuraho. Cyambere ni inkungu uzaba uteye sinema mu Rwanda cyangwa se audiovisual muri rusange, ni inkungu sorry nizere ko muzakata ni inkungu uzaba uteye Natasha series, ariko nanone tukwizeza yuko publicity zawe cyangwa se visibility yawe twayiguha 100%. Rero nshatse kubwira abantu yuko icyo kintu gishoboka. Companies zaba ziri interested kubaza kwamamariza muri Natasha series mu gihe irimo kunyura ku Isibo TV, imiryango irakinguye.
bakontakta Isibo TV, badukontakta natwe social media zacu cyangwa se kuri email Instagram yanjye ni Willy Ndahiro official akarango hasi Willy Ndahiro. ni Natasha Ndahiro bifatanye kuri Instagram. ubu ni wowe filime ishingiye baza gutinya abafana baraza kwiyongera nubwo wari ubasanganywe yego ariko ntibabura natwe nyine Isibo nayo iragerageza burya igera kure. So yeah, akantu nashaka kugira ngo nongere ko agakeregeshwa nuko mu by'ukuri muzaduhe feedback mutubwire ukuntu murimo kubona Natasha series imeze, cyangwa se niba hari igitekerezo ushaka kuduha, cyangwa se niba hari inyunganizi ushaka kuduha, cyangwa se niba hari support ushaka kuduha. Mushobora kujya muri DM ya Instagram kuri izo accounts za Instagram zombi, cyangwa se ugakoresha emails zacu. Mail yanjye ni willindahiro@gmail.com, ni amazina yanjye yombi willindahiro@gmail.com, nabyo birashoboka. Hanyuma tukakora ibyo nifuza. Yego ubwo filime kwa mbere kwa gatatu saa 3 z'ijoro. Wamenye ko Natasha nyine kuri social media ari umustar ryari azwi cyane aratwika ntabyo narize ko ari umustar. Nzi yuko ari kuri Instagram, nzi ko afite followers benshi, sinzi niba ari byo wita ubustar. Okay, umwe mu bantu rwose ubwo ni ubusaza bwanjye nyine kutamenya ibigezweho muri iyi minsi. Nibwo bustar ubwo ari bwo bustar, ubwo ndabimenye. ubundi ubustar ni iki? Ntabyo nzi kandi mvuga ko nabizi. uvuze ko uri umustar ntiwabyemera. Jewe sinabimenya, ubwo niwe ubizi nyine. Ubwo niwe ubizi ko ndiwe ariko icyamamarera. Nzi ko ndi umunyarwanda nzwe nta birenze wa mugani. Noroye filime ego yagenda. Reka dusoze. Ubwo ni ikibazo buri wese aransubiza iminota 2 tugasoza. Cyangwa indirimbo wakunze muri 2020? Ni indirimbo Rutaremara ya Clarisse Karasira. Umuhanzi ni uwo nguwo nyine. Yego Nataho. Indirimbo nakunze muri 2020 ari nyinshi, ntabwo ari imwe. Mbwira ntacyo. Imwe cyangwa ebyiri? Nkubwire nk'ebyiri. Nakunze Angelina ya Bruce Melody, kandi n'umufana wazo usanzwe. Indirimbo nakunze ubwo niyo muri 2020. Irahagije. Umuhanzi ubundi ngiye nkunda abahanzi babiri mu Rwanda. Ndi umufana wa Bruce Melody. Ahatari mu Rwanda siko numva ari benshi muri East Africa. Warabaye ntacyo. Inkuru yakubabaje mu myidagaduro? Inkuru yambabaje mu myidagaduro ni urupfu rwa DJ Mira. Inkuru yagutangaje? Ntayo. Yakubabaje wowe? Inkuru yambabaje kumva nayo. Yagutangaje? Kuki uvuze nkuvugishije ukuri? Ushaka nyine wari wibereye nk'ahandi hantu utabimenye ibijya mu imbere byose bibaho. Reka inkuru yantangaje ni umuntu wigeze kuvuga ngo napfuye. Avuga wowe? Umuntu wavuze ngo napfuye, baranabyandika pe ngo napfuye. Ubwo umuntu Imana imufashe. Episode 15 Natasha series iratangira gutambuka ku Isibo TV saa 3 z'ijoro kwa mbere, kwa gatatu no kwa gatandatu saa 7. Yego. Episode 15 za season 1, buri episode ifite iminota 20. Turabararitse kandi mumaze kubitwereka yuko mwiteguye kuzayireba, so twizeye inkunga yanyu
kandi murakoze murakoze cyane dukeneye feedback tuzazibaha kitagenda neza tukagihindura ikigenda neza mushyiremo Aline Gahongayire mumushyiraho ahubwo ndumva uri buze no kudufasha kumutubonera mwakoze wowe ntabwo muri inshuti murakoze cyane murakoze cyane yego